nasomye inkuru y'ikinyamakuru cyitwa La Libre Belgique Yego. ni icy'Ababiligi bandika inkuru ivuga ngo Uburundi ubwo ndi kubishyira nabihinduye mu Kinyarwanda. Yego. Uburundi ni umukinnyi ukomeye cyane mu ntambara ikomeye ya Congo. Uwo mukinnyi agiye gufata tete cyangwa agiye kuyobora Union Africaine. Yego. Uwo mukinnyi ukomeye w'Uburundi witwa Burundi niwe ugiye kuyobora Union Africaine. Iyi nkuru yo gusesengura ku bya Union Africaine ndatwara nabivuze. Yego. Ariko iyi nkuru ivuga ko ubundi Evariste Ndayishimiye Uburundi ni intambara ihari. Byagumye kuba umuzigo ukomeye cyane ku bitugu bye. Ubagiye kubyongeraho kuba azahura n'icyo kibazo n'ubundi no mu buyobozi bwa African Union. Yego. Mu yandi magambo Evariste Ndayishimiye ibibazo biri muri Congo ni ibintu byagiye bibangamira cyane n'ubutegetsi bwe na gahunda ze yari yapanze ukuntu administration igomba kuba imeze. Ni ikibazo kuri we. Indi nkuru nabonye yenda gusa nivuga kuri ibi ngibi ni yakozwe na Jeune Afrique mu kwezi kwa 12 ku itariki 9 y'ukwezi kwa 12 Yego. arimo avuga ngo menace Congo ifite ivuye ku bikutero bya M23 mu by'ukuri nayo menace Burundi bufite. Yego. Mu yandi magambo hari abanyekongo bari kurwana ku mpamvu abanyekongo bo bazi neza bumvikanaho bla bla, ariko hari undi muntu wo ku ruhande wisanze agomba kugira menace atagombaga kuba ari mu ntambara. Yego. Ibyo ni bimwe. Hari abantu bitwa Carrier International. Yego. Urumva ndabanza nkubwire amasosezi menshi. Yego rwose. Carrier International bo bagaragaza ko bagaragaza yuko Uburundi bumeze nk'ubwagiriye umwaka mu ntambara iri muri Congo. Yego. Iyo nkuru niyo mu kwezi kwa 2 umwaka ushize. Vuba aha ngaha rwose vuba aha like ubu tuvugana. Abanditsi ba BBC bageze aho bavuga uburyo Uburundi nubwo butaba buri kurwana ngo bupfusha abasirikare. Yego. Nubwo butaba bufite ibyo butakariza muri Congo bya logistique. Ariko bwikoreye umuzigo w'impunzi zirenga 90,000. Yego. Birenga. Bugomba kwitaho. Nukuvuga ngo imizigo ku Burundi ivuye kuri Congo iri ku mpande zose. Zose urumva ibyo ngibyo byose. Hari akanyamakuru gasesengura cyane kitwa Great Rex Eye. Yeah. Kavuze ko karimo kagereranya uburyo abanyekongo batangiye guhunga bajya mu bice bitandukanye. Hari abagiye mu Rwanda, hari abagiye Uganda, hari abagiye abambutse bajya mu bindi bihugu byinshi, ariko hari abagiye benshi i Burundi. Barimo bavuga ngo mu mpunzi zose zavuye muri Nord na Sud Kivu, bahunga cyane cyane bavuye muri Sud Kivu, ababayeho nabi kurusha abandi ni abagiye mu Burundi. Iyo ni Great Rex. Abantu igihugu gifite ikibazo cy'umuzigo ku mpunzi z'abanyekongo ni Uburundi. Uburundi nibwo bwabaye ubwa mbere mu bihugu byose byakiriye impunzi z'abanyekongo guhuruza umuryango mpuzamahanga. Yego. Nyabuna abantu mwaduhaye hano cyangwa abantu baje hano nta kintu mwabafashije, turimo turirya tukimara. Yego. Dan ni ikibazo gikomeye cyane Uburundi, ni ikibazo gikomeye cyane ku Burundi. Intambara iri muri Congo urabona ko ari burden, ni umutwaro. Hari n'abavuga ko ari umwaka ku butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ukibivuga gutyo ubundi Burundi bukijya muri iyi ntambara bwo bwumvaga ko ahubwo bugiye kubyungukiramo mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ndetse Uburundi ngira ngo kugira bujye mu intambara bwagiraga nabwo bwerekane cyangwa se nabwo Burundi bube igihugu gikomeye cyangwa se cyubashwe muri aka karere k'ibiyaga bigari, kuko bwumvaga ko nibukoresha imbaraga za gisirikare bugatsinda M23 hari uburyo muri aka karere Burundi nabwo bugomba kugaragara bukubahwa, nabwo bukajya mu bihugu bikomeye muri aka karere kandi byubashwe. Buryo ntego nayo bari bayifite, ariko noneho ntago ariko byaje kugenda, kuko
objectif za Pres.NEVA ajya muri iriya ntambara harimo kugira nyine nk'uko mbivuze yerekane ko Burundi nabwo ari igihugu gikomeye gifite ijambo mu karere kandi gishobora no gufata ingamba za gisirikare izo arizo zose kandi zikaba successful. Uko rero ni ukugira ngo ashire Burundi mu bihugu nyine byubashwe muri aka karere hashingiwe ku mbaraga za gisirikare, ariko izi mbaraga za gisirikare wakaba yarashaka kuzerekanira muri Kongo. So ntago rero ibyo byigeze bimukundira, ubwo hari n'izindi mpamvu nyinshi twakunze kugenda dusobanura, ntago ari yo gusa, ariko iyo wenda niyo nari mpereyeho. Ariko Pres.NEVA yaje kwisanga ahubwo intambara yagiyemo azi ko azayitsinda, Uburundi bukaba igihugu noneho cyubashwe nyuma yo gutsinda iyo ntambara batsinze 23, ubwo yaje kwisanga ahubwo nawe ya ntambara yishoyemo ahubwo nawe ishobora kumuhindukirana ikamugeraho mu buryo atateguraga, kuko yabanje kurwanira muri Nord Kivu azi yuko wenda azasubiza inyuma ya 23 akanayisubiza Bunagana. Kandi koko ibyo Pres.NEVA yari yabyemereye Tshisekedi, amwereka yuko rwose ingabo ze z'u Burundi zikomeye bagomba gufatanya bagatsinda mu 23, ariko ibyo expectingaga ntago ari byo yabonye, ahubwo yashidutse atunguwe no kubona abo yarwanyije bageze hafi y'imipaka ye. Ibi rero bikamutera ikibazo, kuko muri biriya bice bya Sud Kivu n'ubundi yari yasanzwe hari imitwe wavuga ko nka ihari y'abarundi rwanya ubutegetsi bwe nka Red Tabara. Niko Burundi buvuga ko ifite ibirindiro muri Sud Kivu, ariko bakavuga ko hari uburyo ikorana n'u Rwanda. Ukibaza rero abari muri Sud Kivu baraza guhura gute n'u Rwanda? Ariko noneho yashidutse bamwe yarazi ko agiye gutsinda, ahubwo bageze ku marembo ye, kandi bagera ku marembo ye harimo muri bya bice birimo n'indi mitwe y'abarundi imurwanya. Icyo gihe rero byahise bimubera umutwaro, ariko umutwaro atatekerezaga ko yakwikorera. Kandi agira nkubwire ko ubutegetsi bw'abadede nubwo buri mu intambara bwikoreye umutwaro uteye gutya, uteye ute cyangwa se uteye gute. Uburundi kugeza ubu bwikoreye umutwaro wo kuvuga ngo iriya ntambara twagiyemo birashoboka ko natwe yatugeraho. Ari Belgique ibingibi Pres.NEVA ko yabyivugiye ati turabizi natwe bashaka kudutera, ariko ayohereza ingabo ntago yarazi ko byagenda gutyo. Buriya Pres.NEVA avuga ati barashaka kudutera nuko yabonaga aho bageze mu marembo ye. Ubwo rero twavuga ko ni umutwaro Burundi bwikoreye buhora bwikanga ati dushobora guterwa n'abarundi bagashigikirwa na M23. Donc nta mahoro abadede bafite mu mitima yabo, bazi ko iriya ntambara yo muri Kongo ishobora no kugira iwabo. Uwo rero ni umutwaro uturuka mu ntambara yo muri Kongo, ariko bigaterwa na wrong decision za Pres.NEVA. Umva igitekerezo cy'umunyepolitiki wo mu Burayi wabazwaga na Libre Belgique. Arabanza agasa n'ushimagiza ubutegetsi bwa African Union ko ari ubutegetsi bufite icyo bumaze, ati c'est une présidence essentiellement honorifique. Ni ukuvuga n'ubutegetsi avuga African Union kuyobora ni icyubahiro ni iki. Arangije aravuga ngo le président de l'Union africaine promet l'agenda et préside les sommets. Nuvuga ngo niwe ushyira mu bikorwa agenda cyangwa se ibikorwa, hanyuma akanayobora inama les sommets. Arangije aravuga ati ni n'icyubahiro ko umugabane wose ubumushakisha kugira ngo amugezeho ibibazo, ati ashinzwe amene la médiation dans les crises du continent. Ni ukuvuga ngo niwe muntu uri mu mwanya mwiza wo kugira ngo akemure ibibazo ibyo ari byo byose umugabane wagira. Noneho ariko arangije aravuga ngo un dernier point qui va être particulièrement compliqué pour le Burundi. Le Burundi ruvuga iriya le ihagarariye le président Burundi. Barangije baravuga ngo acteur central depuis de longs mois de la guerre dans l'est de la République démocratique du Congo. Ni ukuvuga ngo ikindi kintu kizamugora cyane uretse bya bindi byose byo kuyobora inama n'ibiki byose, ikizamugora kurusha ibindi byose ni uko amaze amezi menshi ari mu ntambara yo muri Kongo, kandi akaba agiye umwanya yagiyeho kuyobora Union Africaine akisanga ahubwo agomba kugira uruhare mu gushyigikira ibiganiro biganisha ku mahoro. Biragoye rero, uwo nawe ni umutwaro, sinzi ukuntu azabyitwaramo, ariko umutwaro mbona ukomeye cyane nk'uko wari ubivuze. Nuwo nguwo Neva yagiye muri iriya ntambara zikazayitsinda, noneho agatuma Burundi bwubahwa muri aka karere. Ariko noneho afite ubwoba
arikanga yuko ahubwo ashobora guterwa. Buri gihe cyose rero wicaye uzi ko ushobora guterwa kandi ukaba uzi ko abagutera ari abantu bakomeye bafite n'imbaraga, mumaze n'igihe muhangana bagutsindira ku rugamba, ntago byabura kukubera umutwaro. Ubwo rero twavuga ko uwo ni umutwaro. Ariko hari ikindi kintu nshaka kubaza Gentil, ukivuga ko iyo ngingo kuki Pres.NEVA abaye umuyobozi w'ubumwe bwa Afurika bikavugwa cyane kuruta abandi bari twaje tubona aba Joe Lorenzo bavuyeho n'abandi bagiye batandukanye bagiye, ariko ntago byavuzwe cyane ngo habeho n'ama-analyse nk'uko Pres.NEVA abaye umuyobozi w'ubumwe bwa Afurika. Impamvu analyse dore ahantu zishingiye. Uburundi ni igihugu gifite ukuntu kibanye na media ziri internationale ku buryo bashobora gukoresha izo media, icyo ni kimwe. Kandi iriya ku munyepolitiki ni achievement ishobora gutuma aba yirengagije, abatumye abaturage birengagiza ibindi. Icya kabiri, influence yo kuvugwa kwa Ndayishimiye ntibibagirwemo n'u Rwanda. Media y'u Rwanda, abanyepolitiki b'u Rwanda, abadiplomate bashobora kugira icyo babivugaho kandi nabyo bikandikwa cyane. Ahubwo banabivuzeho. Ibyo ni ibintu utakwirengagiza kubera impamvu ABCD. Kongo nayo ishobora nkeka ko yanagize uruhare runini kugira ngo Ndayishimiye ajyaho kuba ko buriya muri byo byo gutoranya abayobozi ba African Union bagendera ku turere cyangwa regions. Ariko ngira ngo Kongo nta ruhare yabigira, ubwo se Burundi bwari bugezweho. Urumva ukuntu bigenda. Bino bintu by'ama region baravuga bati hagiye kuyobora Central Africa. Agace ka Africa Centrale rero buri Burundi ntabwo muri African Union barwa muri EAC. Oya, bubarirwa muri Afrika yo hagati. Burundi buhuye na Congo, za Cameroon, za Central Africa, za byose. Ntabwo Burundi mu ma region ukuntu akase regions ukuntu zikase bagiye gutoranya umuyobozi wa African Union, ntabwo ruri hamwe n'u Rwanda, Uganda na Kenya, ntabwo biri hamwe. Ahubwo nuwango biri mu gice Congo irimo. Ni nayo mpamvu rotation buriya urabizi ko muri Central Africa 2021 Tshisekedi yari president wa African Union. Of course. Bongeye guhitamo presidence isubiye muri Central Africa, bahita batora Ndayishimiye basimbuka ibindi bihugu. Za Cameroon ntabwo zayoboye, za Central Africa, za Brazzaville ntabwo zabonye uwo mwanya. Ariko nazo zemerewe kuzabona mu gihe runaka igihe bazongera bakagera kuri Central Africa. Yes. Uretse ko ubungubu uzakurikiraho ni umuntu uzaturuka muri Maghreb, muri Afrika y'Amajyaruguru. Ahubwo ikintu mbona nk'uwo muryango wa Afrika yo hagati, iyo Central Africa uri kuvuga, bo bashobora kuvuga ati nitwe tugezweho, reka noneho twitoremo umwe muri twe. Niko bigenda. Noneho kuko wenda bakavuga ati ubushize wenda cyari iki gihugu, ubushize cyari iki, none ku mpamvu runaka reka noneho kuri inshuro Burundi ari bwo bujyaho. Niko bigenda rwose. Ubushize igihe Afrika yo hagati yaherukaga gutanga umuyobozi, yari yatanze Kongo. Ariko hari indi mpamvu ndi kubona yongeye gutanga undi muyobozi, ibyumvikanaho Kongo bigiramo uruhare, Burundi bigiramo uruhare, ibindi bihugu bitandukanye muri ako karere bigiramo uruhare, baravuga bati reka dutore Burundi. Ariko hari indi mpamvu ndi kubona kuba Pres.NEVA yabaye umuyobozi w'ubumwe bwa Afurika, ibinyamakuru byose byo kwisi bikagira icyo bivugaho ndetse bigakora n'ama-analyse. Hari impamvu nanone birahura n'intambara yo muri Kongo. Kuziye mpamvu Pres.NEVA afite uruhare rukomeye mu ntambara yo muri Kongo, yohereje ingabo, ariko agiye ku mwanya agomba kwisanga ari umwe mu bantu bashobora gukora nk'abahuza. Ibyo rero byatumye abantu bavuga se uyu mugabo kagiye kuyobora ubumwe bwa Afurika, ubumwe bwa Afurika bukaba bufite uruhare mu biganiro biri kuba ku kibazo cya Kongo, kandi nawe ahubwo akaba afite uruhande abogamiyeho, yarohereje n'ingabo ziri kurwana, azabyitwaramo gute? Turimo turibaza niba byatumye ibinyamakuru bitandukanye bitekereza kuri iyo ngingo, ni nayo mpamvu ubona biri kuvugwa cyane. Turimo turibaza niba Kongo ari ikigeragezo ku butegetsi bwa President Ndayishimiye. La Libre Belgique nayiguhayeho urugero ngo ini position qui isole encore un peu plus le Burundi, ngo c'est un enfermement géographique. Enfermement géographique bashyiraho parenthèse bakavuga ngo sa frontière est close avec le Rwanda depuis 11 janvier 2024 et avec le RDC sous contrôle de la rébellion AFC M23 depuis le 9 décembre 2025. Iyo si imipaka ibiri. Yego.
umupaka umwe wafunzwe uhuza Burundi n'u Rwanda kuva ku itariki 11 y'ukwezi kwa mbere 2024. Undi ufungwa hashize hafi imyaka 2 ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 12 2025. Ngo mais aussi diplomatique avec des relations très tendues avec l'Ouganda, le Rwanda et le Kenya. Ni ukuvuga ngo nubwo imipaka isanzwe yo ku butaka ifunze n'imipaka ya diplomasi irafunze, ntabwo abanye neza n'Ubugande, u Rwanda hamwe na Kenya. Tugarukiye aho ngaho baracyasobanura ukuntu ari ubutegetsi bwa Ndayishimiye bwahuye n'akaga gakomoka muri Kongo. So nge rero ntago ndi bwemeranye n'icyo kinyamakuru, ubwo ndazana indi verisiyo yanjye. Ntago nemera ko Kongo cyangwa se ibibazo bya Kongo cyangwa se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahindutse umutwaro ku Burundi. Ahubwo nge mbona ko abategetsi b'u Burundi ubwabo bahindutse ikigeragezo ku gihugu cyabo cy'u Burundi n'abaturage b'Abarundi. Kuziye mpamvu ntago Perezida Tshisekedi yahatiye Neva kohereza ingabo, nta nubwo yamuhatiye kujya muri iriya ntambara, ndetse amakuru yerekana ko ahubwo Neva ari mu bantu bamuhaye icyo gitekerezo. Uburundi kugira bujye muri iriya ntambara byari biturutse ku nyungu zabwo bwifuzaga muri Kongo, bigashingira no kuri ideology yabo. Ariko noneho ikikwereka ko abategetsi b'u Burundi ubwabo aricyo kigeragezo ku Barundi n'u Burundi ubwabo, umutegetsi mwiza ufite ubwenge cyangwa se ushishoza ureba kure, mbere yo kugira ikintu yijandikamo arabanza agakora imibare ku ngaruka bishobora kumugiraho, sibyo? Ku ngaruka bishobora kumugiraho zishobora kuba negative cyangwa se positive, kandi akareba ko bizakunda. So nujya kureba rero u Burundi ubwabwo nibwo bwishoye muri iriya ntambara. Ntago Tshisekedi yaje ababwire ngo ku gahato muze muri iyi ntambara, nimutayizamo biragenda gutya murahura n'akaga. Yarabenteresheje ariko yarabenteresheje, ariko amahitamo yarayandi. Amahitamo bose janti nje nkagupropose ikintu runaka, so ufite uburenganzira bwo kucyemera cyangwa kutacyemera. Urareba ukavuga ati ikintu cyanjyana muri liste cyangwa nticyanjyana muri liste. Ariko still byateye ibibazo ku butegetsi bwa Evariste. Iyo ni miscalculation niyo yateye ikibazo. Hano baravuga ngo ni miscalculation ya Pres.NEVA. Hano baravuga ngo la présence des militaires burundais aux côtés des forces armées de la FARDC. Ni ukuvuga kuba abasirikare b'u Burundi baragiye kurwana ku ruhande rwa FARDC, mais aussi des milices nuba bakanarwana hamwe na Wazalendo et des mercenaires étrangers a été signalé d'innombrables reprises. Kenshi nubwo barwanagaho bagiye bahura n'ibibazo byo kugenda basubira inyuma buri munsi bereka ibitugu umwanzi. Kongeraho ngo nyine ingabo z'u Burundi kuva zajya kurwana ibyo zari ziteze ko zizatsinda yo 23 zikayirukana Bunagana, ntago byakunze, ahubwo bambuwe ibice, ahubwo basanga yo 23 igeze hafi imipaka yiwabo. Iyo nesheke bahuye nabo nayo batexpectingaga. Ngo plusieurs milliers de soldats burundais sont portés disparus. Ni ukuvuga ngo abasirikare benshi b'Abarundi muri ko kurwana no gusubira inyuma barabuze, babarwa mu bihumbi. Yego, nejo bundi hatangiye barura mu gisirikare cy'u Burundi kugira bamenye abasirikare basigaranye nyuma y'aho bagiye kurwana muri Kongo. Bamwe baburiwe irengero, abandi bapfuye ariko batazi irengero ryabo, n'abagiye batoroka badizatinga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Niyo mpamvu ibarura mu gisirikare cy'u Burundi ryatangiye, ndetse bigateganywa ko bitareze tariki 20 icyo gikorwa kizaba cyarangiye. Nuko hari abasirikare batakaje muri Kongo ariko bakaba batazi irengero ryabo. Umva ikiba igikomeye cyane ngo Bruxelles twamenye ko l'armée burundaise ne donne aucun chiffre. Imibare yabo bapfuye ababaye disparu nta mubare n'umwe leta y'u Burundi igeze itanga igisirikare cy'u Burundi. Ngo ya aussi beaucoup de déserteurs abatorotse. Les soldats sont envoyés en première ligne sans être payés. Diego bahembwe parfois sans être nourris. Abenshi murabo ntabwo cyangwa kenshi ntibabona ibiryo, et avec un armement souvent rudimentaire. Nuva ni intwaro ziciriritse. ngo igisirikare cy'u Burundi ngo cyari kizi ko kigiye kugarura ordre
ahubwo biteza desordre mu gihugu cyabo. Urakoze cyane. Iyo desordre iteye gute? Cyo cyari kizi ko kigiye kugarura ordre nikijya muri Kongo kigatsinda urugamba, hari uburyo nyine igisirikare cyabo kizafatwa kigashirwa no kuri ordre. Ariko byateje desordre iteye gute niyo tugiye gusobanura kugira abantu babyumve. Urabizi ko icyambere ingabo z'u Burundi zijya muri Kongo neva yarazi ko zizatsinda, zitangira gutsindwa, nyinshi zirapfa zigafata mpiri, M23 ikazishira no kwitangaza amakuru. Byaje no guteza ikibazo mu buyobozi bwa CNDD kugeza ubwo Pres.NEVA atabyumvishe kimwe n'umugaba mukuru w'ingabo. Uyu General Prime yageze abona uko ibintu bihagaze, asaba Neva yuko bava muri intambara. Neva ati tugomba kubikomeza. Ibyo ngibyo biba Prime niwe wabisabye neza. Of course ayo makuru ntago yakuruye se. Yaravuzwe. Pres.NEVA aravuga ati tugomba kubikomeza. Ndetse ni nyuma y'ifatwa rya Uvira ibibazo byongeye kugaragara kuko abarundi barafashwe benshi, abandi barapfa, bafatwanwa ibice, imipaka yabo igenzurwa na M23 ya Uvira bavugaga ko batazayigeramo babona igezemo. M23 kimara gufata Plaine de Ruzizi bira bice biri ku mipaka y'u Burundi mu plateau kugera mu mujyi wa Uvira, ibyo nabyo byateje desordre mu butegetsi bw'u Burundi kuko hahise hatangira, uri kubona abantu iyo bari bafatanyije ikintu bagatsindwa hari igihe batangira gusubiranamo. Ati ubundi iki cyemezo wagifashe ute, ubundi ko twakugiriye inama ngo bigenze gutya ntubikore, ati none dore turatsinzwe na Uvira turayitakaje. Ukabona ko hari bamwe mu basirikare no mu isaka CNDD-FDD batangiye gusa nkaho babigereka kuri Neva. So iyo ni desordre rero yagaragaye iyo kutumvikana muri CNDD-FDD no mu gisirikare. Bamwe mu basirikare batahembwe bagiye bigaragambya, bamwe barekramata imishahara yacu bakabaha ibihano byo kuzenguruka Burundi. So abasirikare ntibishimye kugeza ubu, kandi mbere batarajya muri Kongo bari bishimiye CNDD, ariko nyuma yo kujya muri Kongo bamwe benshi ntago bishimiye CNDD. So iyo ni desordre rero yagaragaye mu butegetsi bwa CNDD-FDD n'igisirikare, ariko biturutse muri ntambara muri Kongo. Ariko icyo nshaka kuvuga hano ntago ikibazo ari Kongo yabereye umutwaro Burundi. Burundi ubwabo bwibereye umutwaro, cyangwa se abategetsi b'u Burundi babereye umutwaro Burundi ubwabwo n'abaturage b'abarundi, kuko icyemezo ufata nicyo gishobora kugushira mu byago cyangwa se kikaguha umusaruro. So bigaragara ko Neva rero cyangwa se ubutegetsi bwa CNDD-FDD bwakoze icyo bita miscalculation, bwishora muri iriya ntambara. Iyo buza kuba ari ubutegetsi burimo abantu bareba kure, burya ntabwo bari kwishora muri iriya ntambara, ariko kubera miscalculation bayishoyemo. Kubw'izo mpamvu rero ntabwo ari Tshisekedi wababwiye ngo muze muri intambara ku gahato, ashobora ko yarabibasabye nabo bakabyemera. Ariko burya umuntu iyo gusabye ikintu cyane cyane kwingingo y'umutekano ugomba kubanza ugakora analyse, ukareba ingaruka zishobora kubivamo, ukanateganya. So ibyo ngibyo rero ubutegetsi bwa CNDD-FDD ntabwo bwigeze bubiteganya, ahubwo bwapfuye gukora ibyo bwumva. Ariko ubu ngubu nyine u Burundi bufite panike, ati dushobora guterwa isaha ari yose, kandi mbere bataricora muri iyo ntambara ntabwo iyo panike bari bayifite. So navuga ko rero umutwaro Burundi bwikoreye kubera ikibazo cya Kongo waturutse mu byemezo by'abategetsi b'abarundi. Nge Kongo ntacyo nyishinja, kuko Burundi bufite uburenganzira, cyangwa se abategetsi b'u Burundi kwemera icyo bagomba gukora n'icyo batagomba gukora. Niba ugize icyo basaba bakavuga ati kitwe turabona. Waruvuze ibya General Prime niyo ngabo, mbonye kuri biriya wavugaga byo gushaka kuva ku Burundi bwava muri Kongo. Ibyo koko ndabona abarundi benshi barabivuze, ariko mise mbona ahubwo urubuga rwa internet rwitwa Burundi Facts, abarundi bashaka kuba baruzi Burundi Facts, rwanditse inkuru y'igifaransa barimo bavuga ngo le chef de la force de défense nationale du Burundi, le général Prime Niyongabo, a ransomment rappelé aux militaires qu'il est strictement interdit de posséder un passeport ordinaire. Nta musirikare w'Uburundi wemerewe gutunga iyi passport isanzwe, ariko mbere barayitungaga. Kuki rero ubu ngubu abasirikare b'u Burundi babambuye izo passport batemerewe biriho hasi bahise babishyiraho ngo c'était mise en garde à adresser à l'Assemblée de la hiérarchie militaire, ngo est perçu par de nombreux observateurs comme une tentative de freiner les désertations qui touchent les désertions qui touchent la Rume Bondeze. Nuvanga abantu bavaga mu gisirikare akaba ari marwana muri Kongo, agahita yonyanyomba gake akifatira passport ye akigendera.
noneho wumve ko kubera intambara yo muri Kongo byatumye umubare w'abadezata mu ngabo z'u Burundi wiyongera. Abatorotse igisirikare ubu ni benshi, ariko biturutse ku ntambara yo muri Kongo, kandi mbere siko byari bimeze. Ariko nyuma yo kwishora mu ntambara yo muri Kongo, dezata zabaye nyinshi, kugeza ubwo nyine ubuyobozi bukuru cyangwa se etat major y'igisirikare cya Kongo ifata izo ngamba, ataho bigeze dukurikije ukuntu abasirikare bari gutoroka, kuko hari abari kujya Dubai, hari abari kujya muri aka karere. Reka tubambure pasiporo kandi mbere bari babyemerewe. Iyo nayo ni ingaruka nyine n'akajagari kagaragara mu gisirikare cy'u Burundi biturutse mu kibazo cya Kongo, kuko izo dezata cyangwa se abo batoroka igisirikare babiterwa n'intambara yo muri Kongo, ntibashaka kujya kurwana. Kubw'izo mpamvu babona ko icyabibafashamo ari ugutoroka igisirikare. Icyo nacyo ni ikindi kibazo. Dezata zatangiye kuba nyinshi mu gisirikare cy'u Burundi kubera intambara u Burundi bwishoyemo. Abasirikare bato ntibashaka kuyirwana, ariko abayobozi barayibahatira. Iyo nayo ni desordre rero iri kugaragara muri icyo gisirikare. Tukavuga ko ari undi mutwaro igisirikare cy'u Burundi cyikoreye, ariko biturutse ku cyemezo cyafashwe na Pres.NEVA kujya mu iriya ntambara. Uwo ni umutwaro rero, ariko simbona ko ari Kongo yawubikoreje, ahubwo ubwabo nibo bawikoreje, kuko amahitamo ni ayabo. Hari akanyamakuru kandika n'ikirwa ashobora kuba kandikirwa hanze, kasubiyemo amagambo avuzwe na Fokode ni ishyirahamwe riri mu Burundi riharanira uburenganzira bwa muntu. Nako naje kugeraho ndakabona, baravuga ngo Sero Fokode, des officiers, notamment des lieutenants et des capitaines, ainsi que les sous-officiers et des soldats durant traverseraient les frontières vers les pays voisins. Abanga abantu benshi, abo basirikare benshi kuva ku mapeti ya ba lieutenant, capitaine n'abandi bambuka umupaka buri munsi bajya mu bihugu bituranye by'abaturanyi. Ngo Serite parviennent à rejoindre des pays plus éloignés, notamment le Canada et l'Europe. Hari abageraho bakagera mu bihugu bindi bitandukanye, harimo na hamwe bavuze ngo d'autres tentent de se rendre dans les pays du Golfe, notamment Dubai. Revient régulièrement, hano ngo bahaza buri munsi. Iyo organisation ya Fokode itanga n'imibare, kandebe ko nayibona. Imibare ntabwo ndimo mbona hangasi. Iyo Fokode yabishize hanze, ngira ngo iyo ni source kugira abantu babyumve neza. Fokode yabishize hanze, ariko hari aho bageraho bakavuga ngo en juin mu kwezi kwa 6/2024, urumva des militaires burundais déployés en RDC bagiye mu kwezi kwa 6/2024, ariko bamaze kugenda, bamwe bamaze kugenda. Hari abasirikare 270 bibarira hano, iri hano, bamaze kugenda. Hari abasirikare 270 b'Abarundi bose bagezwa imbere y'ubutabera, urumva bashinjwa ibyaha byo kugambana no kwanga kujya ku rugamba. Abo ni babandi banze kurwana muri Kivu y'Amajyaruguru, igihe Uburundi bwari bwarohereje ingabo za YASE, ariko noneho bakaza guhindura misiyo, bagasabwa ko bagomba kurwana ku ruhande rwa FARDC. Bamwe barabyanga, ndetse kugira ngo banatashe n'amaguru, ariko bageze i Burundi bahise batabwa muri yombi. Bamwe muri abo ngo bakatiwe imyaka 22 kugera kuri 30, ngo babwirwa ko kandi bagomba gutanga amande agera ku $500 y'Abanyamerika. Urumva rezo zose ni consequences zituruka kuri iyo ntambara Burundi bwishoyemo muri Kongo. Ubonaho n'undi mutwaro burya, kuko abasirikare ubohereje ku rugamba bamwe bakanga kurwana bangana gutyo muri za magana, bigasaba ko habaho imanza no kubafunga. N'uwo nawe ari umutwaro. Uburundi burimo burahangana n'ikibazo kiri mu burasirazuba bwa Kongo. Nyamara twahereye kare dutangira ikiganiro tuvuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye ku bitugu bye afite umutwaro wo guheka ibibazo bya Afurika. Twabivuze ko agomba gukemura crise ziri ku mugabane, ariko se nuko nawe ubyemera Gentil? Nizo nshingano afite, genda byemera. Urabona umuyobozi w'ubumwe bwa Afurika afite inshingano zo gukemura ibibazo bya Afurika. Ubundi niko byagakwiye, niko byagakwiye, kandi no mu mpapuro niko bigaragara.
ariko mu bikorwa mbona nta bushobozi afite. hano hari abantu banditse ni tujye dutanga source kugira ngo abantu batagira ngo turimo turabihimba. Nibyo Great Lakes Eye yavuze ngo Great Lakes Eye yavuze ngo niba Perezida Ndayishimiye afite ubushake bwo gukemura ikibazo kiri muri Congo, ngo nabanze akore geste abwire Kinshasa kuribera des prisonniers politiques bamwe basabwa na AFC M23. Ako kabara akantu koroshye ngira ngo ahari waruvuze ko Ndayishimiye ikintu cya mbere yakwihutira guhita akora nk'umuyobozi wa African Union, unifuza ko ikibazo cya Congo gikemuka niba ariko abyifuza, akageste ka mbere yakora no gusaba Congo ikarekura prisonniers politiques et de guerre ba AFC M23. Ibyo se urabona yabikora? Ahubwo ngiye icyo numva akageste yagakwiye gukora kugira agirirwe icyizere, usibye gusaba Congo. Ako kantu urumva akaroroshye. Ngereka nze nkwereke akageste mbona yakora kugira agirirwe icyizere nk'umuntu rwose wajya mu buhuza bwo gukemura amakimbirane muri Afurika, ariko noneho twibanze muri Congo. Akageste yakora kugira abantu bamugirire icyizere kuri intervention yari yose yashaka kugira mu bibazo bya Congo. Simbona ko wenda ari ugusaba Kinshasa yuko yafungura izo mfungwa, ko ari igihe Kinshasa itabyemera, ahubwo mbona ko yavuga ko avuye muri intambara ingabo z'u Burundi akazikura muri Congo, zikareka kurwana ku ruhande rwa FARDC, Wazalendo, FDLR, abacancuro. Noneho icyo gihe nibwo yafatwa kabaye netre. Ariko igihe cyose agifite ingabo muri Congo ziri kurwana ku ruhande rwa FARDC niyo mitwe yitwaje intwaro barwanya mu 23, nta cyizere azigera agirirwa ku bigendanye n'ubuhuza ubwo ari bwo bwose na initiative izarizo zose yafata ku bibazo byo gukemura cyangwa se ku ngingo yo gukemura ibibazo bya Congo bishingiye kuri iriya ntambara, kuko igihe cyose afite ingabo ziri kurwana ku ruhande rumwe azabogamira kuri urwo ruhande kugira yizerwe. Rero geste mbona yagakwiye gukora ni ukuvuga ati ingabo zanjye nzikuye muri Congo. Muri bya bibazo Congo yateje, bya bibazo Burundi bwagize kubera amahitamo nk'uko uri kubivuga, harimo no kwisanga byako kanya bagiranye ikibazo n'u Rwanda kubera gukorana FDLR. Of course izo nazo ni ingaruka. Hanyuma aba bantu bo muri Great Lakes Eye bavuga iki? Bavuga yuko ngira ngo ugeze kongeraho na Uganda na Kenya. Yego. Kandi koko diplomasi y'u Rwanda na Kenya na Uganda ku kibazo cyo muri Congo twavuga ko ihuye, ariko i Burundi ntago bihuye. Burundi na Tanzania bo bari ku ruhande rwabo. Ariko hakaza n'ikindi gikomeye cyane, umuntu w'i Burundi yahaye ubuhamya, n'umusirikare wo mu Burundi yahaye ubuhamya Great Lakes, aravuga ngo we fled because the AFC M23 has equipment we don't have. Twahunze kubera ko twirukanse kubera ko aba barwanyi twarwanaga bafite ibikoresho tudafite. Ariko gira ngo ibyo ngibyo ni bya bindi byo ni bya bindi umuntu atsindwa agashakisha impamvu. Nese inyeshyamba zirusha leta y'u Burundi na leta ya Congo ibikoresho gute? Aho ntabwo wabitindaho da. Oya, ntabwo ishyamba zishobora kugira ubushobozi bitewe naho bakura. Ndabyemera. Wowe wadusobanurira ukuntu bagenzura hafi ibirombe byose byo mu y'agaciro umuntu yakwifuza. Ariko noneho leta y'u Burundi n'iya Congo nabo bafite ubushobozi bwo gushaka intwaro zishoboka. Niba batabikora, wenda bagiye batiteguye, niba batabikora baba bafite ikibazo. Erega hari n'igihe iki ngiki ari igihe cyo gupima ubwo bushobozi bwa gisirikare. Kumenya leta ya Congo n'iy'u Burundi ndahamya neza ko barusha ubushobozi mu 23 ku ngingo irebana no kubona intwaro zose zishoboka, kuko izi ni leta abandi n'inyeshyamba. Leta ya Congo ifite ubushobozi bwose bwo kubona intwaro yakenera mu kurwanya 23, n'iy'u Burundi kandi nuko nubwo itanganya na Congo kurusha inyeshyamba. Ikiba kiriho ni ikirere, aribyo byari nakunze kukubwira, ubuyobozi bubi, ubuyobozi bwamunzwe na ruswa, ubuyobozi bunyereza umutungo w'igihugu. Aho kugira utekereza uburyo wubaka igisirikare, ahubwo amafaranga yagakwiye kubikora urayanyereza. Icyo kibazo rero ni icyawe, ntago ari ukuvuga ngo nta bushobozi ufite, ahubwo ufite ikibazo cyawe ku giti cyawe. Kuko Congo ifite ubushobozi bwo kugura intwaro zishoboka, twaranabibonye. N'u Burundi ni leta. Ntabwo rero ushobora gusobanura ngo inyeshyamba zaturushije intwaro kandi wowe ufite ubushobozi mu buryo buri financier bwo kubona izo ntwaro n'uburyo bwo kuzigura birakoroheye kurusa izo nyeshyamba. Burya inyeshyamba kugira zibone intwaro bishobora no guca mu buryo bwa fraude.
ariko leta yo ishobora no kuvuga ati mutugurize kandi ikagurizwa. Leta ifite ubushobozi buhagije, ahubwo ikibazo gihari ni iki? Aba bayobozi yabo b'Uburundi n'uwa Kongo ni abayobozi batazi gushiraho igenamigambi ry'igihugu cyabo, bavuga ati inzego z'igihugu tuzubake mu buryo buhamye. Muri izo nzego rero harimo n'igisirikare. Amafaranga yagakwiye gukoreshwa muri icyo gisirikare mucyubaka mwe murayanyereza, mwarangiza mukaza mukavuga ngo inyeshyamba zibarusha intwaro. Ahubwo izo nyeshyamba zibarusha leadership. None baze kuba inyeshyamba zirusha leadership abaperezida b'ibihugu n'intwaro, ariko ntabwo wabihakana, wabivuze n'umusirikare. Ariko nyine ndi kukwereka ubundi byagakwiye ko, ariko ntabwo nge nabyemera kameme, ntabwo nemera ko Alliance Fleuve Congo 23 irusha intwaro Kinshasa n'u Burundi. Ibyo ni ibyo umusirikare yavuze, wenda wari uri ku rugamba, ariko nanone bidafite amakuru yuzuye 100%. Ashobora kuba yarabivuze uko yabibonye ako kanya, ariko dushize mu gaciro sinzi niba inyeshyamba za 23 zarusha intwaro ubutegetsi bwa Kinshasa n'ubwo Burundi. Niba koko binameze gutyo, ikibazo cyaba ari cy'abayobozi b'ibyo bihugu batazi cyangwa se badafite ubushake mu kubaka inzego zabo, kuko bafite ubushobozi bwo kuzubaka, ndavuga izo za gisirikare, sibyo? Ahubwo aba bayobozi bakunze kuvugwaho kunyereza umutungo no kurya ruswa, nibyo bibaranga. Iyo uri umuyobozi uteye gutyo rero ushobora no kwisanga kuko inyeshyamba zikurusha intwaro ziri sophisticated, kuko nyine amafaranga bagakwiye gukoresha ugurira igisirikare intwaro urayanyereza n'akandi gatsiko kawe. Kandi noneho mu kuyanyereza bigenda gute? Nk'ubu Tshisekedi hari uburyo agira gutya akajya kugura intwaro ariko zitagezweho, zitanakenewe cyane. Alliance Fleuve Congo ikizanira nkeya ariko zo zigezweho. So urumva rero ikibazo n'ubwo buyobozi batazibarusha nyine. Ariko se twabipimira he Gentil? Twapimira kuko reka ze nkwereke, twabipimira ko batsinzwe. Rero buriya gutsindwa ntabwo ari intwaro, kuko drone za kamikazi FARDC zifite ku bwinshi, n'ubu zikomeje kugaba ibitera iminembwe. Drone zikora ubutasi zifite kurusha na 23. Tugiye muri za BM FARDC irusha 23. Tugiye muri za helikopteri FARDC zifite nyinshi kurusha 23 helikopteri z'intambara. Tugiye muri za ndege bita ngo zigaba ibitero nka za Sukhoi FARDC zifite kurusha 23. N'abasirikare irabafite benshi kurusha M23. Ahubwo ikintu M23 batsindisha ntago mbona ko ari intwaro zikomeye kurusha iz'Abarundi na FARDC. Impamvu barwanira zirakomeye, bigatuma bagira determination. Barwana ni nko gupfa no gukira, ariko bakagira na discipline y'umwihariko ugereranyije n'iya FARDC n'iy'Abarundi. Naho kubigendanye n'intwaro rwose ntago navuga ngo M23 irusha FARDC n'Abarundi, ibyo byo ntago nabyemera. Ahubwo discipline y'aba barwanyi n'impamvu barwanira, agaciro baziha, bikabatera determination. Yes, wenda hakazamo wenda na strategy z'urugamba. Abakamanda bashobora kuba batandukanye ku bigendanye no gutegura urugamba, ariko intwaro zo Kinshasa n'u Burundi barazifite. None se Gentil, M23 tugira ngo ifite ibifaru bingana gute? Irabifite byinshi, ntago ari byinshi cyane. Yafatiye ibifaru igoma bitagira, ariko biriya yafashe ntago wabigereranya n'ibyo FARDC n'Abarundi bafite. Urumva nibyo uvuga ifite, nibyo yagiye yambura ingabo za leta. Yego. None se urumva niba yarabyambuye ingabo za leta, urumva ibyo M23 yambuye ingabo za leta wabigereranya n'ibisigaye muri amuri ya FARDC? Amura nako. Ikindi ahangaha bavuga rero, tukiri kuri ibi byago cyangwa se izi ngorane Evariste yisanzemo. Hano hari inyandiko nabonye RFI yanditse ivugana n'umusesenguzi, nshobora kubona amazina ye. Amazina y'uyu musesenguzi avuganye na RFI ninde? Augustin Ngamba. Kimwe na, ariko ndabona harimo n'ibyavuzwe n'umuntu witwa Brigitte Mukunga Eno, ni muri representative w'umuryango w'abibumbye ushinzwe iby'impunzi muri Kongo. Harimo n'izindi mvugo z'abantu benshi, ariko reka mvuge utuntu tubiri gusa bavuze muri iyi nyandiko. Akambere, inkuru banditse bayise ngo Burundi forces flee DRC as a conflict spark refugee wave. Hano barimo baravuga ko igihe intambara rimeze nabi, impunzi z'abaturage basanzwe zahunganaga n'abasirikare benshi b'Abarundi. Kwirukanka bata urugamba bya buri kanya ngo biri mu bintu byarakaje Ndayishimiye
ingabo z'u Burundi ariko nawe iwe yarazi ko ingabo zikomeye ariko abona zirimo ziriruka noneho birakaza ndayishimiye ariko at the same time binarakaza Tshisekedi erega ntabwo ushobora kwishimira ni ukuvuga ngo uwazohereje ararakaye kandi yarazi usanzwe ari shebuja kandi yarazizeye uwari uzitumiye nawe uzizeye bararakaye hano n'abahoze ari inshuti Tshisekedi na Evariste bararakaye baranarakaranyije yego umwe ntiyumva ukuntu nta numwe yumva ukuntu ibintu biri kugenda donc nko akunda ufite umuntu icyizere akagutenguha yaba Pres.NEVA yarafite icyizere ingabo ze ariko yigeze no kubazwa n'umunyamakuru ngira ngo no France 24 ati ko ohereje ingabo muri Congo ugamije gukumira M23 no kuyitsinda tukaba tubona uyu mutwe ukomeje gufata ibice icyo gihe yari maje gufata ibice byinshi byo muri Nord Kivu n'umujyi wa Goma yanageze Bukavu kandi muri ibyo bice byose bya Nord Kivu no kugera gufata Bukavu ingabo z'u Burundi zagize uruhare muri iyo mirwano ku rwego rwo hejuru ariko nazo zaratsinzwe ziriruka zamburwa ibice byose byo muri Masisi zamburwa base yabikomeye cyane ya Minova zamburwa position bari bafite muri Kalehe zamburwa position bari bafite muri Kabare muri Bukavu wabonye ko zikuyemo zikiruka zigahunga zamburwa Nyangezi za Kamanyora inakora ku Burundi zamburwa ibice byinshi harimo na za Ruvungi kugera ku mujyi wa Uvira nubwo twabonye 23 yasubiye inyuma ariko yari yawufashe mu bo yawambuye harimo n'ingabo z'u Burundi ntago ro Pres.NEVA ashobora kwishimira performance y'izi ngabo kabone nubwo atajya mu itangazamakuru ngo abivuge ariko nawe ubwo ahita abona ko hari ikibazo mu gisirikare cye performance ziri kumwereka ntago yamushimishije ukurikije ibyo bice byose ingabo z'u Burundi zagombaga kurinda inyeshyamba za 23 zikabirukanamo zinabatsinza uruheno ikindi kandi buriya inyeshyamba za 23 gufata bari abasirikare b'abarundi harimo n'abaofisiye bakabaparedingisha ku itangazamakuru bakajya ku ruhando mpuzamahanga ni igisebo ku ngabo z'u Burundi ariko by'umwihariko kuri Pres.NEVA burya biba bimushengura umutima so twavuga ko resultat rero ari guhura nazo nta kubigendanye ariko n'ibya gisirikare ntago arizo yatekerezaga ibyo ngibyo bikamubera umutwaro ariko bigaturuka ku cyemezo cye ku making the wrong decision cyangwa se gukora icyo bita miscalculation dusoreze kuri aka kantu bimwe abantu ntabwo bari babizi ariko nabonye ibyanditswe inyandiko ndende cyane yashyizwe muri baron cyangwa se barons niba ariko bavuga mu cyongereza barimo bavuga ngo DRC Congo conflict risks borders regional war Burundi warns iyo ni umutwe w'inyandiko ndende cyane yagizwemo uruhare n'abanditsi ngira ngo hari benshi hano rero bavuga ko ibintu byose Uburundi bwageragezaga kwihagararaho kwirwanaho kugira gute nubwo batsindwaga muri Sud Kivu nayo ariko ngo Uburundi bwabaye nk'ubuzibukira intambara yo muri Congo bya burundu muri Prendre Ruzizi barayizibukiriye kuko nk'ubu reka ze nk'urugero none se 23 ntigenzura Ruvungi Ruvungi sikora ku Burundi se ariko nta gitero kiraturuka i Burundi kigabwa Ruvungi kugeza ubu za Kamanyora nuko hari n'utundi duce nk'ari azasange kuva M23 yafata Plaine de Ruzizi Uburundi bwirinze gukora ikosa ryo kubagabaho ibitero baturutse i Burundi yes niko bimeze ahantu Plaine de Ruzizi ashaka harabereye ibintu bidasanzwe ku Barundi naboze mbona imibare ahangaha bavuga ko Uburundi butangira kurwana hariya bwari bufite abasirikare bagera ku 20 ariko ibintu ngo bahaboneye ni ibindi ndimo ndashaka ya mibare nayibuze bahu ariko bivugwa yuko aha ngibi rwose ngo iyo ni Courrier International iravuga ngo nibura mu gihe cy'iminsi 7 yego Uburundi bwapfushije abasirikare barenga 700 bakomeretsa 2800 cyane rwose abo ni abamenyekanye muri Plaine de Ruzizi kuva Ruvungi kugera za Sange usaba abanyamakuru bagiye gukavaringa y'inkuru uriya muhanda wari wuzuye icyo bita imirambo myinshi cyane pe kandi wabonaga ko yiganjemo igisirikare cy'u Burundi cyane cyane ko ari imirwano yari kubera hafi y'umupaka w'iwabo abarundi burya bashizemo imbaraga nyinshi kurusha na FARDC na Wazalendo uko batifuzaga ko 23 ifata bice bya Plaine de Ruzizi nka Ruvungi none higaturana nabo icyo Pres.NEVA atashakaga
muri uko gushiramo imbaraga rero bikarangira batsinzwe, niyo mpamvu batakaje cyane kuri route nationale nimero 5 imirambo yari yuzuye rwose. Okay, so ubu twasoza tubwire yaba abarundi bashaka kutwumva, bandi bashaka kumva ururimi tuvuga yuko twanzure bimwe twahoze tuvuga ko mu by'ukuri intambara yo muri Kongo ni ikigeragezo, ni umwaku, ni ihwa rikomeye cyane mu kirenge cya Evariste Ndayishimiye. Intambara ya Kongo nk'uko bivuze ni ihwa rikomeye mu kiganza cya President Evariste Ndayishimiye, ni n'umutwaro ku Burundi, ariko uwo mutwaro nibo bemeye kuwikora cyangwa se nibo bawikururiye, nta wawubateje, kuko amahitamo yo kujya muri iyi ntambara yari ayabo, nta wabahatiye kujya muri iyi ntambara, ni amahitamo yabo. So nubwo byaba ari umutwaro ku Burundi, byaturutse kuri wrong decision za perezida wabo cyangwa se n'abandi bayobozi babo, cyangwa se kuri miscalculation yabo. Umeze nk'umuntu ushaka gucira Evariste Ndayishimiye wa mugani w'Abafaransa uvuga ngo qui sème le vent récolte la tempête. Urakoze cyane. Mu Kinyarwanda ubwo bisobanuye urabiba umuyaga ugasarura inkubi. Urakoze cyane. So ibyo kuvuga rero ngo Kongo yabereye umutwaro Burundi, nibyo yaje kuyibera umutwaro, ariko Burundi nibwo bwikururiye icyo kibazo biturutse ku byemezo by'abayobozi babo, ari byo navuze ngo ni wrong decision cyangwa se ibyemezo bidakwiye, nicyo bita miscalculation, kubara nabi. Iyo ubara nabi rero rimwe, iyo ubara kenshi nabi no mu buzima busanzwe ukabara nabi, ndetse ukajya ufata ibyemezo bidakwiye cyangwa se the wrong decision, ingaruka uhura nazo. Icyo gihe uhuye nazo rero ntabwo uzavuga ngo hari abazi guteje, ahubwo wowe ibyemezo wafashe ku giti cyawe nibyo byaguteje ikibazo. Wagakwiye rero mbere yo gufata icyemezo kubanza gukora imibare no gukora analyse, ukareba ingaruka bishobora guturukamo, kandi burya ntugakora ikintu wumva ko kizaba successful 100%, ujye unateganya ko hashobora kubamo riske runaka, ahubwo ukarikiratinga riske n'inyungu wakuramo. So nubona riske ziri hejuru, icyo kintu ntukakigemo. So Neva rero yakoze miscalculation. Burundi rero bufite umutwaro ku kibazo gituruka Kongo kubera miscalculation ya Neva cyangwa se the wrong decision ya makings. Rakoze. Imboni TV, imboni ya rubanda.